Suhuje ikaze na none kuri birakorika amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye mwese aho muherereye. Ni mudahwema kunyereka ko mushyigikiye ni mukunda ibyo nkora. Ndabashimira kandi cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma ni bashyashya kwica nayo birakorika ikaze cyane na none. Hari igihe kigera umuntu akagira ubwoba bwinshi. Noneho ubu bwoba nibyo ni ubusanzwe mu buzima busanzwe kugira ubwoba ni ngombwa, kuko sinzi ko umuntu atagira ubwoba ahubwo yaba adafite ikibazo. Nubwo yego hari abantu batagira ubwoba ariko burya ntabura akantu kamukanga, ugasanga si ubwoba gusa ahubwo ni ikibi cyakwinjiye, ukajya uhora utekereza ibintu bibi, ukajya uhora utekereza ibintu bibi gusa. Waba uryamye ukumva wenda uri nko gukora ibintu bibi cyane, cyangwa se wareba n'umuntu w'inshuti yawe ukamutekerezaho ibintu bibi, nyine ikibi kikakuzamuka ku buryo kigusaba ibitekerezo bikuzana muri mudu nzima bikagenda bikabura, ukajya uhora mu bintu bipfuye gusa, ukajya uhorana ubwoba, ugahora wumva ko abantu ufite uzabatakaza. Nyine nibyo kugira amakenga, ariko hari ubwoba buzanwa n'ikibi. Buriya ubwoba buzanwa n'ikibi rero ni bubi cyane. Ahangaha iyo ufite bene ubu bwoba ntushobora guha umuntu icyizere. Kwizera umuntu wenda ngo umarireyo bitewe n'uwo ari we, ntekereza ko bitaba byiza, cyane cyane ko bigira ingaruka igihe byakozwe, mu gihe wari witezeho umuntu ikintu ntukimuboneho. Hari abantu ushobora kwizera burundu, hari n'abantu ushobora gushyiraho akabazo ukavuga uti bite by'aba bantu. Burya ntabwo ari buri muntu wese uje mu buzima bw'undi ko umwizera ijana ku ijana. Hoya, noneho rero ukageraho nawe ubwawe utiyizera ko nawe ubwawe wumva uri ikibi, mbese ubwo bwoba sinzi niba muri kubukurura, sinzi niba muri mwe hari abantu bijya bibaho. Ndabizi neza kubabaho, nyine cya gihe kigera ukumva ikintu kikurimo ni ikibi gusa, ukumva ubonye umuntu wamugirira nabi, ukumva wagambana, ukumva wakora ikintu kibi gusa, kandi mu bitekerezo ntabwo ari ko mu bikorwa bikorwa. Oya, gusa ibindi bintu iyo bitinze cyane no mu bikorwa bizamo, cya kibi kiragusaba kugeza ubwo no mu bikorwa bizamo. Ahangaha rero hari nanone n'abantu batatu ubundi batandukanye. Hari ubwoba bwinjiyemo ikibi, ubu nibwo ngiye kuvugaho n'uko byagenda. Hari ubwoba busanzwe, ubwo nta muntu utabugira, nyine ko akunda ujya gukora ikintu kumva umutima uragusimbutse, ubu ni ubusanzwe pe. Ubwoba bundi rero ni bwa bwoba nigeze kubateguriraho, bwa bwoba budashobora no guhagarara n'isegonda imbere y'umuntu ngo ugire ikintu uvuga. Buno bwoba bwa gatatu rero ntushobora gutsinda ikizami niri na rimwe nshuti abantu babufite mubimbwire. Ntushobora kwandika ku rupapuro ngo usoze ibibazo bakubajije amazi ataruzura mu ntoki ngo bikunanire, no kuvuga uradidimanga n'imbere y'abantu uradidimanga, ni hahandi umuntu ashobora guhagarara imbere y'abantu ugasanga yisobyeho. Nabateguriye videwo y'uko mwabigenza. Twagiye rero ahangaha ikintu gikoreshwa, ufata tungurusumu uduheke nka dutatu, buri gaheke ukandikaho amazina yawe, yombi ushobora kuryandika imbere n'inyuma, mushobora kumbwira mutese ko ari gatoya ubwo izina ryajyaho, nyine uko uriyaranja bikajyaho. Tungurusumu ni kimwe mu bimera bihangana n'imyuka mibi ijana ku ijana, ndetse birenze n'ijana ku ijana. Hanyuma iyo usoje kwandikaho amazina yawe, ufata za tungurusumu ukazishyira mu icupa ukazipfundikira, ugasenga nshuti, ugasenga Imana ikagukuraho icyo kibi, icyo kibi cyakwinjiyemo, ibyo bitekerezo uhora ugira, guhora wiyumva wagiye gushyingura, guhora wiyumva wagize gute, bya bintu bibi byose bikurimo Imana ikabigukuramo.
warasoza ushobora kuyarekera ahantu kuyatereka ahantu ukayarekera ahantu none yamara iminsi itatu nko ku munsi wa kane ugatangira ukajya uyavanga n'ayo gukaraba shuti za tungurusumu zose ngombwa kuzikura muri rya cupa ariko biba byiza kuzishyiramo zidatonoye kuko iyo zitonoye uramuhumuro wazo urazamuka cyane ugasanga urabangamye hanyuma wajya ujya gukaraba nko mu maso ukafata kuri ya mazi winitsemo tungurusumu wanditseho amazina yawe n'ikaramu y'ubururu birumvikana iki kibazo nticyabura ukajya uyavanga na make ugiye nko gukaraba mu maso ntabwo bino bintu byongera muzabikore muzambwira mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.